nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe muduhanze amaso kuri channel yacu ya Home Base TV. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, kandi nkomeje kubashimira kuri support zanyu mukomeza muduha ndetse na comment mukomeza kutubwira kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Ku bashyashya rero mbibutsa ukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byose tuzadushyiraho bijye bishobora kugenda neza nta kibazo. Uyu munsi tunategura ikiganiro cyiza kiza kidufasha kuba mama cyangwa se abakobwa kwimenya abo turi bo. Iyo nshatse kuvuga gutyo ni ukumenya ubwoko bw'igitsina cyawe ahantu kiri ndetse ukamenya n'uburyo ki wakimenya, kuko hari benshi bataba babizi ndetse n'abagabo kugira ngo bamenye abagore babo ese uyu mugore wanjye afite ubuhe bwoko bw'igitsina. Igitsina rero cy'abagore cyitwa igituba, ni mu mpine y'igitubura muryango. Abenshi ntabwo bakunze kubivuga bakagira n'isoni, gusa iryo zina cyahawe ni ukubera ko ari cyo gitubura umuryango, aricyo kibyara umuryango ukarushaho kwiyongera. Ngiye kubabwira rero ubwoko kugira ngo buri wese agire aho yiyumva kandi ibintu bishobore kugenda neza. Ikintu cya mbere rero ubwoko bwa mbere nabwira ni igikono. Igikono ni igituba gifite imishino migufi, gifite rugongo ndende cyane. Igikono rero gifite rugongo nini ndetse n'imigoma minini ariko imishino migufi. Abagifite bakunze kubura abagabo kuko akenshi ahatuma bagira umuntu agira ubushake bwo kuba yakora imibonano mpuzabitsina ntaho baba bafite bene abo bantu. Niwe usanga n'ahandi yabyara n'inshuro eshanu cyangwa icumi atarigeze na rimwe mu buzima bwe aryoherwa n'imibonano mpuzabitsina. Ugasanga rero bene abo bantu akenshi n'abagabo babo bafite bakunze kubaca inyuma, abagabo bakubaca inyuma cyane kuko usanga ntabwo n'abantu baba bateye ukuntu ntabwo banyara, ntibaba banashimishwa n'imibonano mpuzabitsina gusa arabyara, ariko akenshi bakunzwe no kudateretwa abantu baba bafite igikono. Ikindi kintu cya kabiri nakubwira rero ni urweso. Urweso ni ubwoko bw'igituba ruba kiba gifite imishino migufi, kikagira imigoma miremire cyane. Abagifite ahangaha bakunze kunyara cyane ndetse niyo bagiye kunyara usanga akenshi yabishatse hari igihe ahita yinyaraho cyangwa se nanone iyo yabyara. Uyu muntu ufite urweso iyo abyaye usanga afite amashereka menshi cyane arimo urwunyunyu, ku buryo umwana ari bwonke afite apeti nyinshi cyane. Abantu rero bagakunda gukundwa n'abagabo kuko baranyara cyane, abantu bafite urweso baranyara cyane. Ikindi kintu cya urweso rero ni ubwoko bw'igituba abagabo kenshi usanga bakunze, kuko umugore burya ufite urweso mu mibonano mpuzabitsina usanga ari wa mugore wirekuye, umugore ushimisha umugabo cyane ku buryo n'umugabo bahuye ari wa mugabo utazamwibagirwa kuko aba yamushimishije cyane. Kandi abagore nabo usanga kenshi cyane baryoherwa n'imibonano mpuzabitsina abagore bafite urwezo kandi bakakunda kunyara cyane. Uyu mugore rero ni bwa bwoko bw'abagore abagabo benshi baba bakunze. Niba wa mugore we uzi ko igitsina cyawe kiba giteye gutyo cyangwa se wa mugabo we uzi ko umugore wawe afite igitsina giteye gutyo, umenye ko cyitwa urweso. Nta cyari n'icya mbere nakubwiye igikono, niba koko ugifite ntabwo ibyo bintu bivurwa, ntabwo uzajya gushakira imiti ahandi niba uzi ko utanyara cyangwa utaryoherwa n'imibonano mpuzabitsina, ahubwo ni kuremye. Hari abantu nk'uko mubizi abantu turi mu buryo butandukanye, hari abantu nta muntu umwe uzabona uremwe n'undi, kandi niba uremwe gutyo ufite igikono si wowe wenyine, hari n'abandi benshi bameze gutyo. Rero ntabwo ari ngombwa kwiheba, niko wisanze nta kindi kintu wabihindura, ni uko nk'uko umeze. Ariko ni ibintu byinshi ugomba gukora nyine kugira ngo urebe ko ushobora kubana n'umugabo wawe neza. Niba koko yego ntabwo uburyo harirwa n'imibonano mpuzabitsina ariko ukoresha ubwo bwose uko ushoboye, nzagaruka mbasobanura neza uko ushobora kwitwara mu mibonano mpuzabitsina kugira ushimishe umugabo wawe. Niba uhuye n'icyo kibazo ntagomba kumva ko ntabwo ari wowe wenyine, ntagomba kumva ko ari ko ubuzima burangiriye. Ni ibintu bibaho kandi mu buzima busanzwe hari abantu benshi bateye gutyo.
Ikindi rero cyacu nakubwira gituba cya gatatu cyitwa agatoma. Agatoma ni gituba gito cyane gifite ifupfu kirabura ku migoma kandi gifite imishino migufi. Agatoma rero uko nakubwiye ni gituba gifite ifupfu kandi kirabura cyane ku migoma gifite ubwongo irumbaraye. Iyo ukirebe mu ikariso ubona kimeze nk'ironji. Icyo kirumbaraye kwa kundi uzasanga umuntu yambaye ikola cyangwa se ipantaro imufashe cyane ariko ugasanga kiragaragara kimeze nk'ironji imbere w'umuntu azafite agatoma. Kandi ikindi nanone abo bantu ikintu wamenyeraho nanone umuntu ufite agatoma ni abantu bakunze gukora siporo cyane. Hari abakobwa usanga bakora siporo cyane ugasanga nicyo kintu akunze muri bo akunda gukora siporo ni ibintu bimubamo. Kandi ikindi baza bafite ikintu gitereye hejuru abantu nk'abo ngabo rero murabazi. Kandi n'ikindi ugasanga bo mu mavangingo bazana nk'uko nakubwiye hari abantu bazana amavangingo y'amazi, amavangingo y'urufuro, bo bazana n'amavangingo y'urufuro. Mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina bo mu gihe bishimye bazana amavangingo y'urufuro. Gusa aba bantu nabo bafite ubu bwoko bw'igituba ni byiza cyane kuko nabo mu mibonano mpuzabitsina baranyara, nabo barirekura kandi nabo bishimye imibonano mpuzabitsina. Niba rero ufite umugore wawe cyangwa se nawe wa mugore we niba uzi ko ari ukuntu ukomeze umenye ko ari ubwo bwoko bw'igituba ufite. Ubu bwa kane rero bw'igituba bwitwa umushokano. Umushokano ni igituba kirekire ariko mu by'ukuri umuntu ugifite ntabwo kiba kigaragara imbere. Kwa kuba umuntu yambaye ipantaro cyo ntabwo kiba kigaragara nubwo ari kirekire. Kandi nanone abantu bagifite usanga ari abantu cyane baba bifuza imibonano mpuzabitsina akumva yahora aryamana n'umugabo akumva arabishaka cyane. Kandi iki ni ikintu agira urukonda akenshi mu gitsina cye. Uyu muntu ufite umushokanyo ni kabateye. Abantu rero ahanini uzanasanga ari wa muntu ukunda gushyuka cyane buri mwanya. Niba ari umugore bagasanga ni hantu uzasanga n'umugore akwisaba imibonano mpuzabitsina cyane kandi cyangwa se agashaka ko mwakora imibonano mpuzabitsina kenshi. Abantu bafite umushokanyo ni uko baba bameze. Niba abantu uzasanga niba afite koko umuntu bakundana cyangwa se umugabo ahora amwisaba imibonano mpuzabitsina yumva ko bakora imibonano mpuzabitsina buri kanya kandi akumva ariko mu by'ukuri nibwo wamubona yambuye ukabona afite igitsina kirekire ariko utabibona yambaye. Iyo yambaye uwo muntu ntabwo ubibona. Ubwoko bwa gatanu rero nakubwira bw'igituba ni igituba cyitwa umushubati. Umushubati ni igituba kirekire cyane kandi kije imbere. Iyo umuntu yambaye ikintu kimufashe cyangwa se ushobora kubibona imbere ko cyo kije imbere. Ni ikintu gifite imigoma ndetse n'ishino byirabura cyane ku buryo bukabije. Abafite umushubati rero bakunda abantu bakunze gukora umwuga w'ubusambanyi, bakunda gusambana cyane. Akumva buri gihe yahora akora imibonano mpuzabitsina kandi akaba ari wa muntu nawe ugira umushyukwe urenze. Ashobora kubona umugabo agahita yumva ahise yifuza ko baryamana, ugasanga buri kanya nibyo ari gutekerezaho. Niyo mwamara umwaba mumaze gukora imibonano mpuzabitsina ariko hadashize iminota myinshi ukumva arongera abishatse. Uyu muntu rero afite umushubati. Ikindi kintu nanone kibaranga bazana udusoko tudakama. Kwa kundi umugore azana amavangingo buri kanya aba ari kuzana udusoko tudakama. Umuntu ufite umushubati ni uko aba ameze. Ikindi kintu nanone iyo umurebeye inyuma ubona afite wagira ngo ni igitsina cy'abagabo, kuba wibeshyeho ko ari umugabo. Abakobwa nk'aba ngaba rero nabo babaho. Niba uzi ko nawe ari uko umeze umenye ko ari ubwoko bw'igituba nawe ufite cyangwa se umugore wawe ari uko ameze nawe umenye ko ari uko ameze. Gusa nawe nabo nk'uko nabikubwiye nabo bari mu bwoko bw'abagore bafite ibituba banyara, ntago ari nk'aba bandi. Uwo nawe birashoboka ko ashobora gushimisha umugabo we. Nta kibazo biba biteye kuba afite ubwo bwoko bw'igitsina. Ikindi kintu nanone nakubwira kuri abo ngabo ni abantu bakunze ubwoko rero bwa gatandatu bw'igituba usanga abagore akenshi baba bafite kandi cyo kishimirwa n'umuntu ugifite akumva ko ari na fiyeri yacyo. Cyitwa urukamba. Urukamba ni igituba kiba
kiba kiri imbere kigaragara ku buryo umuntu wambaye imyenda imufashe kigaragara kandi umuntu ugifite arakigendera akakigendera kandi akenshi uwo muntu iyo yicaye usanga atandaraje kuko ahantu hose bari ashaka kukigaragaza kandi ntabwo kimutera ipfunwe ahubwo aba yumva ashaka ko buri wese yamenya ko afite ubwoko bw'igitugu kandi ikindi nanone